iduka rya Adonai VIP Shop Musanze ribazaniye promosiyo idasanzwe aho mugabanyirizwa ku buryo buhebuje ku bwoko bwose bwa telefone ya Tekino ndetse mugahabwa n'impano zishimishije mu rwego rwo kubagezaho uburyohe bwa Noheli na Bonane aho ushobora kwigurira smartphone zikoresha 4G guhera ku 85,000 gusa. Ikindi Adonai VIP Shop Musanze irakomeza kwibutsa ko na gahunda yo guhabwa telefone ku nguzanyo igikomeje aho uza tukaguha telefone wihitiyemo maze ukazagenda wishyura make make mu gihe cy'amezi atandatu cyangwa umwaka byoroshye. Ibyiza byo kugurira telefone muri Adonai VIP Shop Musanze nuko serivisi dutanga ari ntagereranywa. Nibyo, iyo uguze telefone tugushyiriramo application zose wifuza tukabongeza n'indirimbo zitandukanye. Ikindi gihari nuko tubana facture ya IBM. Twarabikemuye kuko iyo uguriye telefone aha twakuguranira telefone yawe mu gihe yagize ibibazo ikananira na gukira. Ibi byose bikorerwa muri Adonai VIP Shop Musanze gusa. Dukorera i Musanze imbere y'isoko rya Goico Plaza aharebana naho Nyirangarama ikorera. Muri telefone tubafitiye muri promosiyo yaba kugura ku kanya cyangwa kwitwara ku nguzanyo harimo Spark HC, Pop 6 Pro, Pop 6, Spark 9T, Spark 9 Pro, Camon 19, Camon 19 Pro. Mwicikwa, muze tubahere make dore ko ibiciro twabikubise hasi muri iyi minsi mikuru ya Noheli na Bonane. Iduka Adonai VIP Shop Musanze tuboneyeho tubifurije Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2023 uzababere uwa mata n'ubuki.